Bo turi kuganira hagati ku giti cyacu nk'abakinnyi cyane ko tugiye gukina n'ikipe tuzi ko itazatworohera twarebye amavideo yayo tubona imikinire yayo Ibihe byiza nshuti bakunzi ba halftime by'umwihariko website ya halftime akadomo rwa nizera ko mwese mukomeza kunogerwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho cyaba ibyo tunyuza hano kuri halftime kuri YouTube channel ndetse n'ibyo tunyuza kuri website ya halftime akadomo rwa reka mbabwire ngo mukomeze mu rugero kuko ibyiza byose iri imbere ibyiza kuko biri imbere kandi kuko biracyakomeza kwisukiranya kuko mwaka wa 2021 2021 ubwo atangiye mu yindi sura ariko nubwo hariho icyorezo none tutabyibagiwe ntibizatubuza gukomeza kubageza amakuru y'imikino yavugwa n'ayahe amakuru y'imikino avugwa ku mugabane wa Afrika ni inkuru imwe rukumbi kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi irabarizwa iyawunde muri Cameroon aho igiye gutangira gukina imikino ya cani yagombaga kwa mwaka wa 2020 kikaza gusubirwa kubera icyorezo cya COVID ubu ngibi ikaba igiye kubera muri Cameroon muri Mutarama guhera ku itariki 16 ikazasozwa mu kwa kabiri tariki 7 ikipe y'u Rwanda Amavubi rero ikaba yitegura guhura n'ikipe ya Uganda Cranes itozwa na Jonathan McKinstry umwe mu batoza batoje u Rwanda muri cani yabereye mu Rwanda akabaza ikipe y'u Rwanda umwe mu batoza wasezerewe agaca amafaranga n'akayabo federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda ndetse na ministeri iha uyu mutoza rero akaba yiteguye rero guhura na Mashami Vincent ndetse n'abakinnyi batandukanye yagiye atoza icyo gihe ahubwo bazaba bakino ufungura itsinda rya se ibarizwamo Amavubi rero uno munsi rero inkuru tubazaniye ni inkuru rero nziza nyuma y'ikiganiro Sugira Ernest ndetse na Ombolenga Fitina bahaye itangazamakuru bahaye ikizere abanyarwanda kiganisha ku itsinzi cyangwa ku itsinzi bagomba kuzigukana ku itariki ya 18 kuri wa mbere ubwo bazabakina na Uganda Cranes rero Ombolenga Fitina rero bakihagera yagaragayeho imvune ariko we yatubwiye yuko idakanganye imvune rero yagaragayeho ni imvune yo ku kaguru k'iburyo ariko akaba arimo aragerageza gukora imyitozo icyo cyo ku itariki 16 bakihagera Ombolenga Fitina yahise azirikwa ndetse yashyirwaho na baraf kugira ngo akomeze afatwe neza ariko amakuru tubona n'amakuru tuvana iyawunde muri kamera nuko uyu mukinnyi yamaze gukoroherwa ndetse ameze neza abandi bakinnyi bagiye bagize ibibazo n'abakinnyi batandukanye ariko abandi bose bameze neza nta mwuka mubi usibye akabazo kabayeho ku itariki 14 ubwo abakinnyi batandukanye bari bagiye bapostinga amafoto bihanangiriza itangazamakuru ariko bakaza gusabwa n'abayobozi na staff ko bakuraho izo post bashyizeho kugira ngo umwuka akomeze ugende uba mwiza ndetse dukomeze dusenyere umugozi umwe bo turi kuganira hagati ku giti cyacu nk'abakinnyi cyane ko tugiye gukina n'ikipe tuzi ko itazatworohera twarebye amavideo yayo tubona imikinire yayo ni ikipe ikinisha imbaraga ira aggressive cyane mu mpande z'imbere urumva ko tugomba kwirinda uburyo bwose twakwankesa igitego mu minota ya mbere ubundi tugakina je yacu ku buryo tuzabasha gucyura amanota 3 turavugana nka barutayizamu turaganira buri munsi ntagitsinze undi nawe yagitsinda nawe atagitsinze nawe namufasha wabonye ko turimo no gukorera hamwe buri muntu wese aragerageza kugera imbere z'amakitwara neza rero nahuye n'ibibazo mbere yuko njya mu ikipe y'igihugu ngira ngo namwe murabizi malaria covid ariko ibyo byose byarakize meze neza nzatanga umusaruro 100% hari akabazo gato nawe nagije nkita ko ariko nanze gufurasa cyane kuko ibiri imbere nibyo bikenewe cyane kurusha imyitozo ya mbere nagomba kuba nabanza kuruhuka nkabanza nkamera neza ariko ubu ngubu meze neza 100% guhura n'umutoza McKinstry ni ibintu byiza cyane kuri twebwe ko benshi yagiye abazamura benshi yarabatoje gusa nta gatuza 100% kuko hari byinshi atazi ni imyaka myinshi ishize hari ibyahindutse byinshi cyane ndumva rero atavuga ngo aratuza uko bizagaragarira mu kibuga byose rero ikipe y'umupira w'amaguru mu Rwanda ikaba yitegura rero kuzahura na Uganda Cranes umukino
Amavubi atezwe umukino Jonathan Mckinstry atezwe kugira ngo wavuga ko uzawutsinda azaba atsinze ikizamini gikomeye ndetse ashobora no kuzasezererwa muri CHAN abantu ntibagire n'ikintu kimwe bamuvuga yaba ari ku ruhande rw'u Rwanda Amavubi ndetse no ku ruhande rwa Uganda Cranes kuko ni umukino uri deribi kurenza ibindi byose bizaba nyuma yaho ni umukino ukomeye ku mpande zombi reka tuvuge tuti bonne chance reka tuvuge tuti good luck ku bakinnyi b'ikipe y'igihugu Amavubi kandi babishoboye kuko ikipe ya Uganda Cranes nubwo yagiye batsinda inshuro nyinshi ikipe y'u Rwanda ifite amahirwe menshi yo kuba yatsinda uyu mukino bigendeye ku mpamvu zitandukanye bigendeye ku mpamvu z'ishyaka ndetse n'uburyo bateguwe mu buryo buhagije reka mbareke mu kuri iki kiganiro then turakomeza kugenda tubagezaho amakuru y'imikino binyuze kuri website ndetse binanyuze ahangaha kuri YouTube channel ya Halftime. Ese aricyo wifuza ko twakoza kugezaho amakuru yacu ataha tanga igitekerezo kibwe turi hano kugira ngo tubagezaho amakuru meza kandi amakuru mwifuza kumenya. Urifuza kumenya amakuru yahe kora subscribe ubundi tubwire uti ndifuza ko mungerera muri no kipe menye amakuru avugwamo. Naho ubundi Halftime kibwe turi kugira ngo mudukoreshe. Ciao ciao. Iyi rero ni stade Omnisport de Douala cyangwa se stade de la réunification ikaba ari stade yubatse hanga mu mujyi wa Douala stade ikuze yubatswe mu mera y'igihumbi 1957 ikaba rero ari stade ifite ubushobozi bwo kwakira abantu ibihumbi 30 bose bicaye neza ariko bose ntago ariko bazazamo muri ino mikino ya Shani kuko bemerewe ko bazajya hajyamo byibuze 25% by'aba shobora kujya muri stade. Iyi stade rero niyo izaberaho imikino y'itsinda rya gatatu. Aha rero nk'abampageze kuri uyu wa gatanu barimo bakora imirimo ya nyuma harimo no guca imirongo kugira ngo babe bari tayari ku mikino y'iri tsinda rya gatatu izabera ahangaha kuva ku wa mbere w'icyumweru gitaha. U Rwanda rero rino tsinda ni ryo rurimo hamwe na Maroc hamwe n'ikipe y'igihugu ya Uganda ndetse n'ikipe y'igihugu ya Togo. Umukino wacu wa mbere ukaba uzaduhuza n'imisambi ya Uganda. Amavubi akomeje imyitozo ameze neza bari banyemereye batigiramo nawe ube wafata amashusho make ubone yuko imyiteguro tigeze kure ubwo byinshi kubirebana n'imyitozo y'ikipe y'igihugu uko yagenze kuri uyu wa gatanu ndetse nino stade Omnisport de Douala tuzabigarukaho muri Sport Plateau yacu yo kuri uyu wa gatandatu tubereke uko imyiteguro imeze hano ndetse n'uko abasore bacu bameze bose bakoze imyitozo kuri uyu munsi uko ari 30 ni amahoro aba rero nshimira cyane ubuyobozi bwa BNB FM umwezi bwamfashije ngo ngera ahangaha na mugenzi wanjye Clarisse ndashimira kandi Ministeri ya Sport turashimira Federation turashimira Messenger Shipping Company turashimira abafatanyabikorwa bacu benshi barimo nka Amazing Tours barimo Magaze Sport Class bose badufashije kugira ngo tube turahangaha tugeze ko abanyarwanda uko ino mikino ya Shan ya 2020 izagenda izatangira tariki 16 z'ukwezi kwa mbere 2021 isozwe tariki 7 z'ukwezi kwa kabiri u Rwanda umukino wa mbere uzakina tariki 18 jari kifura yacu abandi idwara mu gihugu cya Cameroon.